Blog Talk Radio. baradishakwe inshuti zacu banyarwandakazi bayoboke b'ishyaka ryacu namwe mwese mwumva iki kiganiro turabasuhuje. Uyu munsi ni ku itariki 8 Mata umwaka w'2020 tukaba turi kuri radio Ishakwe ijwi ry'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement. Tukaba kandi turi kumwe na bagenzi ngira ngo mbanze ndebe ko bageze muri studio noneho dukomeze kino kiganiro. Nyine muri bagenzi bacu bateganijwe uyu munsi muza kuganira hari bwana Jonathan Musonera w'umuryango udaharanira inyungu, umuryango witwa Rwanda Truth Commission ukuri Rwanda. Hakaba Dr. Nkiko Nsengimana nawe akaba ari umuyobozi mukuru w'inama y'ubuyobozi umuryango. Hakaba ndetse hakaba na bwana Joseph Ngarambe umuyobozi wa radio Ishakwe, akaba ari n'umwe mu bagize inama nkuru y'ishyaka Ishakwe. Nanjye Sixbert Musangamfura umunyamabanga mukuru w'ishyaka Ishakwe. Nagira ngo ndebe abamaze kugera muri ngurire mikoro babanze basuhuza abatwumva noneho tujye mu kiganiro. Ndabona bose bahari, reka mpere kuri bwana Joseph Ngarambe. Akomeye Joseph Ngarambe ko urakoze cyane muvandimwe Sixbert, mbanje kugusuhuza ngasuhuza kandi n'inshuti za Radio Ishakwe zose twumva. Mwese ndabifuriza ubuzima bumeze neza buzirana n'iki cyorezo cyaduteye cya coronavirus. Murakoze rero, ndagushuhuje Sixbert, nshuhuje abari batwumva mbisubiremo, ariko nshuhuje na bagenzi banjye Nkiko na Musonera. Murakoze. Bwana Dr. Nkiko Nsengimana, uratwumva uri muri studio? Ndi muri studio, muranyumva? Ubwo nanjye nagira ngo mbasuhuze mwabavandimwe mwe. Ndumva Musangamfura twakiye, ndagushimiye. Numvishe Ngarambe yaje, ni byiza cyane. Na Musonera nizeye ko nawe mukanya nza kumva ko nawe hari. Rero biranshimije cyane kuba ufite umwanya kugira ngo tuganirize abanyarwanda n'inshuti z'u Rwanda kuri radio Ishakwe. Ngo ndumva rwose ibintu biza kugenda neza. Murakoze. Urakoze cyane bwana Jonathan Musonera, uri muri studio, uratwumva neza? Yes, ndabumva neza. Muranyumva namwe? Turakumva neza, suhuza abatwumva. Murakoze cyane bwana Musangamfura, reka mbanze ngusuhuze. Nsuhuze na Dr. Nkiko, nsuhuze na bwana Joseph Ngarambe. Turi bufatanye muri iki kiganiro, kandi nsuhuze n'abakunzi bacu badukurikiye, nsuhuze n'abandi bantu bose bakunda igihugu n'amahoro. Turi bufatanye muri iki kiganiro. Nkaba rero mbifurije
ikaze n'amahirwe no gufatanya mu mahoro n'imigisha y'Imana. Murakoze. murakoze cyane, nanjye nongere mbasuhuze. Nk'uko abatwumva babyumva, bumvise ko iki kiganiro twakitabiriye turi benshi, kandi bumvise abakuru b'umuryango Rwanda Truth Commission, bumva ndetse natwe abahagarariye ishyaka Rwanda Freedom Movement muri iki kiganiro. Impamvu nyamukuru ni uko ari igihe kidasanzwe, ni igihe cyo kwibuka. Turibuka jenoside yakorewe abatutsi, turibuka abanyarwanda bishwe bazira ubwoko bwabo. Ubundi uyu muhango twawukoraga buri mwaka, tukawukora ndetse turi hamwe muri gahunda twari twarise kwibukira hamwe. Turaza kubigarukaho muri iki kiganiro, ariko uyu mwaka ntibizashoboka kubera impamvu zumvikana. Izo mpamvu ni uko ni iki cyorezo cya virusi ya korona gituma mbese abantu baguma iyo bari, ntibashobore guhura ngo babe bakungurana ibitekerezo. Turagira ngo rero twunamire abanyarwanda bishwe bazira ubwoko bwabo muri na kane, muri jenoside yakorewe abatutsi, n'undi munyarwanda wese yaba yarishwe azira ubwoko bwe. Ndashaka kuvuga abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu nabo bishwe bazira ubwoko bwabo icyo gihe no mu myaka yakurikiyeho, nk'uko tuza kubiganira muri iki kiganiro. Iki kiganiro rero gifite inyito: ese koko FPR-DMI yahagaritse jenoside irokora abatutsi? Turaza kubiganiraho muri iki kiganiro. Nagira ngo ariko mbere yuko dutangira iki kiganiro, nk'uko navugaga yuko turi mu bihe bidasanzwe by'iki cyorezo cya virusi ya korona, nagira ngo duhere kuri buri umwe mu bari muri iki kiganiro batubwire uko byifashe mu bihugu barimo, kugira ngo abatwumva babara bari mu Rwanda n'ahandi hirya no hino bamenye mu by'ukuri iki cyorezo gihagaze gite hirya yabo mu bindi bihugu hirya no hino. None nagira ngo mpere kuri Bwana Jonathan Musonera, aho mu Bwongereza byifashe bite? Iki cyorezo cya virusi ya korona kimeze gite? Agomba kuba agize akabazo ka tekinike, mikoro ye irafunguye. Reka njye kuri Dr. Nkiko. Ndakumva neza Sisiteri, ndakumva. Uranyumva? Niba unyumva ijambo, tubwire uko byifashe mu Bwongereza. Urakoze cyane muvandimwe Sisiteri. Mu by'ukuri hano ibintu byifashe nabi ukurikije uburyo birimo bigenda, kuko muri iki gihugu tumaze kugira abantu bamaze gupimwa cyangwa se abanduye bagera ku bihumbi 66,733. Abamaze gupfa kugeza uyu mwanya tuvugana ni 7,097. Ku buryo rero urebye mu by'ukuri muri iyi minsi 3 ishize tumaze iminsi dupfusha abantu benshi, ku buryo hapfaga abantu 600 n'abandi 800. Uyu munsi hari ejo hapfuye 938, ku buryo ubona ko bigenda bizamukaho kugira ngo bimanuke. Rwose ukabona ko intera bifite hano irimo yihuta cyane, ndetse kurusha n'ibindi bihugu tuzi nk'Ubutaliyani na Espagne n'Ubushinwa na Amerika. Urebye muri iyi minsi 3 ko ibintu byagiye byihuta, twari turi mu bihumbi 3 gusa, ariko muri iyi minsi 3 bikaba byarazamutse bikaba bigeze mu bihumbi 7,097. Gusa ntawe uzi iherezo ryabyo, ariko Imana izi impamvu iki cyorezo kiri aho ngaho. Izi n'igihe kizahagararira ni ukwishyira mu maboko y'Imana nk'uko bisanzwe, ikazaba ari idutabara. Murakoze. Dr. Nkiko Nsengimana, mu Busuwisi byifashe bite? Busuwisi naho nyine byifashe nabi. Ubu tumaze, igihugu cyacu ni gitoya ku Bwongereza,
ariko abantu ubu ngubu abantu 24,000 na 46 nibo bavuga bamaze gufatwa n'icyo cyorezo. Abapfuye muri bo ni 988. Iyo ubirebye icyakora usanga umubare w'abapfa urimo kugenda ugabanuka, n'umubare w'abafatwa nawe uragenda ugabanukaho gatoya, ariko nta kintu umuntu ashobora kwizera. Buri kanya nk'uyu munsi twumvise ko hari ikindi ari nka kanton twumve yitwa Berne, agace kayo gatoya kitwa Jura Bernois, bahavumbuye rwose, havuye icyorezo gitunguranye cyatumye uyu munsi nyine imibare izamuka cyane. Mbese rwose ni uko bimeze, ukabona yuko iki ntabwo tuzi ukuntu tuzakivamo, ukareba yuko n'ibyerekeye ubukungu n'ibyerekeye uko abaturage babana n'ibiki byose hazaba ingaruka zikomeye cyane. Nkabona yuko ibi tunayivamo tuzajya mu bibazo bikomeye by'ubukungu n'ibibazo bikomeye byo kubaho kw'abaturage. Icyo nshobora kubabwira muri aka kanya. Murakoze. nagira ngo mbaze bwana Yosefu Ngarambe, aho mu Bufaransa icyorezo cya korona kigeze hehe? mu Bufaransa icyorezo cya korona, bivuze amagambo nagombye gukoresha mu by'ukuri nk'ayo nkiko, uretse ko Ubufaransa nyine ari bunini n'abafatwa ni benshi, abapfa nabo ni benshi, ndetse n'abakira ni benshi. Natanga imibare rero mu Bufaransa kugeza ubu ngubu abafashwe bari mu bitaro cyangwa mu mazu y'abari mu zabukuru ni 86,334. harimo abarwaye barakira 21,254. hariho n'abapfuye ni 12,210 kugeza uyu munsi. Ni benshi rero, ntabwo ari bakeya. hashize nk'iminsi 5 mu by'ukuri, nako nta nini irashira. mu minsi bishize baravuga bati mu Bufaransa nabwo bwarengeje umubare nyine symbolique w'ibihumbi 10 nko mu masaha 48 mu by'ukuri ejo bundi. none ubu ngubu urumva ko bageze muri 2012,210. kimwe nk'uko nkiko yavuze ati ibintu birabayabaye, ibintu ntibimeze nabi cyane nko mu minsi ishize. no mu Bufaransa umuntu yavuga ko ari uko, ariko urumva ibyo byose mu masaha 48 kuba bamaze kurenga 10,000 bakagera kuri 12 n'abandi rero ni benshi. Ahangaha naheraho mvuga wenda bo mu bindi bihugu bizwi cyane hano mu Burayi mu kugira abantu benshi, cyambere kikaba ari Ubutaliyani. muri icyo gihe nyine Ubufaransa burengeje 12,000, Ubutaliyani burengeje 18,000, bugakurikirwa na Espagne nayo nayo irengeje 15,000. ikintu umuntu yakongeraho wenda nagira ngo iyo mibare uvuga ni y'abantu bahitanwe bapfuye, n'abantu bahitanwe n'icyorezo. urakoze. mu kurangiza umuntu ntiyabura kuvuga ahantu gikataje mu Bwongereza. Musoni yabituguye kirakataje, nabyo bivumbutse vuba, batangiye kubyitaho vuba. ni kimwe no mu by'ukuri no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho ubu ngubu mu masaha 24 basigaye bagira umubare utarigeze ugerwaho mu bihugu byose byagiye bipfusha, harimo n'Ubushinwa. ubu ngubu mu kanya ndiho nsoma rwose Leta Zunze Ubumwe za Amerika zimaze gupfusha abantu 16,095. 16,000 birenze rero. 16,000 birenze, urumva ko bamaze kurenga Espagne, bamaze kurenga Ubufaransa, kandi hambere ahangaha bari munsi yabwo. bidatinze baraba barenze Ubutaliyani, basiga ari bo ba mbere mu by'ukuri, bagomba kuba baruta n'Abashinwa. gusa rero icyo umuntu atakwibagiza, nkiko yavuze ati turi abantu bakeya mu Busuwisi, ntitungane n'ibyo bihugu na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni igihugu kinini gifite abantu benshi.
ariko umubare w'abapfa nyine wumva ko ari umubare munini cyane, nabyo ukaba ari n'ubwo bafite n'abaturage benshi barenze 1,300,000, ariko nabo barapfa ku muvuduko udasanzwe, kandi ni igihugu cy'igihangange. Burya ibintu binanira abanyamerika abantu bavuga bati none abandi turabigenza gute. Murakoze Sixbert, wasubira ijambo. murakoze cyane. Ndumva tuvuze mu magambo avunaguye uko iki cyorezo cyifashe hirya no hino muri bihugu by'ibihangange. Yenda aho tutavuze ni mu gihugu cy'Ubushinwa, bavuze ntabwo nabyumvise, aho twavuga ko aho mu Bushinwa nyine icyorezo abanduye 86, abapfuye kugeza ubu bakaba bari mu 3,300. Ikindi kigaragara ni uko mu funze batangiye kugenda bafungura gahoro gahoro, ku buryo imirimo yongeye gukorwa hirya no hino, ndetse mu mujyi zikaba zaratangiye zarongeye gukorwa hirya no hino nyine muri uwo mujyi, ndetse no kugana mu tundi turere. Ni ukuvuga ko basa n'aberekana ko icyo cyorezo bagifatiye ingamba zigakora, zikaba zaratumye aho bagihagarika. Imibare itangwa birumvikana abatari bafite uko bayishidikanyaho, ariko ikigaragara ni uko kuba bariho bafunga ni uko koko bizeye ko hari icyo bagikozeho kandi gikomeye. Mu bihugu rero bikomeye bindi, ikigaragara ni uko icyo cyorezo kiriho kirazamuka nka wa muriro ugeze mu mashara, biriruka buri munsi, bafashe ibyemezo batinze. Muribuka nko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bihagera, batangiye ibuka na perezida waho yasaga naho gaya Abashinwa, avuga nyine ko ngo iyo babwira isi imbere ko abantu bari kunguka nk'amezi 2, ariko nanone akavuga ko ngo ari ibintu bizarangira vuba aho ngaho, cyane cyane ko nyine yagereranyaga icyo gihugu cye n'icy'Ubushinwa, akavuga ko asanga bafite ingamba zikaze, bafite ukuntu bateye imbere ku buryo bizanyaruka. Ariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika nicyo gihugu gifite abanduye benshi cyane, ndetse n'imibare y'abapfuye ubu ngubu ni icya kabiri ku isi nyuma y'Ubutaliyani, niba nakurikiye imibare neza. Muri Afurika niho tutavuzeho, ariko naho umuntu yavuga yihuta. Muri Afurika y'Epfo abanduye ni 934, hakaba harapfuye 18, naho mu Rwanda imibare bavuga iracyari ku 100, bakavuga ko nta muntu n'umwe witabye Imana. Ndibutsa abatwumva ko turi mu kiganiro kuri radiyo Ishakwe, tukaba turi mu kiganiro gifite inyito ese koko FPR-DMI yahagaritse jenoside irokora abatutsi. Iki kiganiro twagiteguye ku nshuro ya 26, kwibuka amarorerwa yabaye mu Rwanda. Turabiganiraho muri iki kiganiro kuva ku cyami kugera kuri repubulika za MDR Parmehutu na MRND n'iya FPR-DMI. Urwango hagati y'abahutu n'abatutsi rwagiye rwiyongera aho gucogora. Ubwo butegetsi nk'uko mbuvuze hejuru, kugira ngo bugire imbaraga bamiza abandi. Muri 59 habaye revolution yahiritse ingoma ya cyami, yari yikubiwe n'imiryango y'Abanyiginya n'Abega bakomoka mu bwoko bw'abatutsi. Bamwe mu batutsi barahunze, nyuma haza no kuba ibitero by'inyenzi. Aho kumva uburemere bw'ikibazo ngo hashakwe igisubizo kira, leta ya MDR Parmehutu nyine y'abahutu yahisemo kuririmba intsinzi no gufata abatutsi nk'abaturage bacagase. Ingoma ya MRND nayo yashyize imbere ivanguramoko n'ivangura ry'uturere, ndetse izana n'agashya ka politiki. Muri 90 FPR yatangije urugamba rwarangiye nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi. Imbarutso y'iyo jenoside ni ihanurwa ry'indege ya Perezida Habyarimana Juvenal. Icyo gihe kandi FPR-DMI yihano yari izi neza ingaruka zabyo, kubera umwuka mubi wari mu gihugu n'urwango abahutu bari bamaze imyaka batozwa muri iriya ntambara yangiye mu Kwakira 1990. FPR imaze gufata ubutegetsi, mu mikorere yimakaje politiki yo guhora n'iyivangura.
ivuga ko yahagaritse jenoside ikarokora abatutsi ariko nabo ibageze ku buce. Ikigaragarira buri wese ni uko inyungu z'ubutegetsi kuri ziriya ngoma zose navuze ntaho zihuriye n'amoko. Amoko akoreshwa nk'ingazi zo gufata ubutegetsi no kubwimakaza, abapfa bagapfa, abakira bagakira. Mu gihe 26 abishwe bazira ubwoko bwabo, dutekereze ku ngamba zizaca ivanguramoko, buri wese akagira uburenganzira busesuye bwo kwibuka abe no kubiraburira nta pfunwe. Muri kumwe nk'uko ikiganiro muri kumwe na bwana Jonathan Musonera, umuyobozi mukuru wa Rwanda Truth Commission, umuryango udaharanira inyungu gushakisha ukuri ku byabaye mu Rwanda, ku bwicanyi bwibasiye abanyarwanda bazira amoko yabo. Hari kandi na Dr Nkiko Nsengimana, umuyobozi w'inama nkuru y'uwo muryango, akaba bwana Joseph Ngarambe, umuyobozi wa radiyo Ishakwe, akaba n'umwe mu bagize inama nkuru y'ishyaka Ishakwe, na Fikiberi Musangamfura, umunyamabanga mukuru w'ishyaka Ishakwe. Iki kiganiro twagiteguye rero tugamije ku iyi gahunda yo kwibuka inshuro 26 kugira ngo twese mu ijwi riranguruye tuvuge ibyo dutekereza ku bwicanyi bwa jenoside bwamennye amaraso y'abanyarwanda, kugira ngo mu by'ukuri turebe ko twatanga umusanzu ku banyarwanda bazakibona mu bihe biri imbere, umusanzu wo kugira ngo twubake rwa Rwanda rutavanguwe, u Rwanda ruharanira ko umunyarwanda areshya n'undi mu gihugu cye, u Rwanda ruharanira ko buri wese afite uburenganzira nk'ubwundi, u Rwanda mbese rwemera ubusugire bw'ubuzima bwa buri wese ndetse rukarengera buri munyarwanda. Nagira ngo rero mu kiganiro duhite rwose turasa ku ntego, mpe ijambo bwana Jonathan Musonera atubwire ibitekerezo afite kuri uko kwibuka n'uko abona ibintu bikwiye kugenda. Murakoze muvandimwe Fikiberi, reka mbanze ngushimire nanone uburyo waduteguriye iki kiganiro kugira ngo tubashe kuganira ku kwibuka muri ibi bihe ku kwezi kwa kane, kwibutsa buri wese inzira y'umusaraba yanyuze, aho yari mu bice bitandukanye, ibyo yabonye, imitego yasimbutse mu bwicanyi bwakorwaga na MRND-CDR, bwari buhagarariwe mu by'ukuri n'intagondwa z'abahutu b'abasirikare, b'abajandarume, b'abajepe ndetse na bamwe mu bapolitisiye bafatanije n'imitwe y'interahamwe zari zaratojwe zikibasira abatutsi mu gihugu hose, zikica kugeza mu by'ukuri aho zayogoje igihugu cyose. Zica abaturanyi babo, zica abo bashyingiranywe, zica mu by'ukuri mu buryo buteye agahinda hakoreshejwe ibikoresho bitandukanye. Abasirikare bakoreshaga imbunda na za autoburende, amagrenade n'ibindi, abaturage bakoresha imipanga, amacumu, impiri n'imbwa zo guhiga bihishe. Ibyo byose byabaye agahomamunwa muri 1994. Ariko muri iki gice cyo kwibuka dufitemo ibice bibiri turi buze kugarukaho. Nagira ngo mbere y'uko twinjira muri iki gice
cya kabiri twari dukwiye kubanza gutangirira inyuma mu mateka nk'uko wari wabitunyuriyemo muri introduction udukoreye, kuko tutabanje gusobanura aya mateka n'uru rwango byaba bituma abantu badasobanukirwa neza n'urwango abanyarwanda bagiye bagirana, bakagenda bakorerana ubwicanyi mu buryo butandukanye, kandi ubwicanyi bushingiye ku bwoko, bushingiye ku turere, bagatsemba abantu kugeza aho mu by'ukuri amoko yacu uko ari atatu asigaye akanuriye amaso mu kirere yibaza uko bizagenda. nkaba rero wenda naba ngusubije ijambo nkaza kugaruka nyuma kugira ngo ubanze uhe n'abandi ijambo, noneho twinjire mu mateka kuko byadufasha neza kumenya cyangwa se gusobanura uru rwango n'ubutegetsi bubi bwagiye bukoresha abaturage mu gukoresha urwango rushingiye ku bwoko, hanyuma ubwo bwoko bukagenda butsemba ubundi bwoko nk'uko twabibonye muri jenoside. murakoze. Musonera urakoze cyane kuri ibyo bitekerezo, kuko reka tubanze tuganire ku mateka, ukuntu urwango rwagiye ruzamuka ndetse ubutegetsi bukagenda rurubagara rwiyongera rugasugira rugasagamba, rukagera ubwo umunyarwanda mbese abanyarwanda ndetse ku bwinshi bafata ibikoresho byo kugira ngo bamene amaraso y'abandi banyarwanda. Iyo nzira ndende yageze aho abanyarwanda bakora ikintu cyari kirazira mu Rwanda, bakagera ubwo abantu bica imiryango, bagatsemba, bakica abasaza, bakica abakecuru, bakica abagore, bakica abana. Mbese urwango rwagize aho umunyarwanda agira yica undi, akica nabe, abantu bagahigwa nk'abahiga ibisimba, abantu bakavuza amaruru, imbwa bakongera kuzambika amayugi kugira ngo zijye guhiga. Urwango kugira ngo rugere hariya byagenze biti, ayo mateka ni ayahe? Kuko wa mugani kugira ngo abantu bajye kuvuga gusa ibyabaye batareba ukuntu byagiye bizamuka, ukuntu umwuka wagiye ututumba ukagera aho bisandara bikagera aho ngaho. Ni ukwiga mbese kujya kureba ibyabaye gusa umuntu atarebye aho handi, ni ugufata ikibazo macuri, bityo no kuba umuntu yatekereza gushaka umuti, ugasanga abantu bagiye gushakira umuti aho utari, kuko umuti uri muri ya mateka na bwa butegetsi bwagiye bukoresha amoko kugira ngo bushobore mbese kwicara ubutegetsi, abashaka gufata ubutegetsi bakoresheje amoko kugira ngo babufate, kugira ngo babwimakaze, no kugira ngo bashobore gusahura igihugu bavuga bati ni mwebwe turiho dukorera. Kandi mu by'ukuri icyagiye kigaragara buri gihe ni uko abo bantu babaga bikorera ku giti cyabo. Ndagira ngo muri urwo rwego rw'amateka mbanze nk'ijambo Dr. Nkiko Nsengimana atubwire uko abona iyo nzira, hanyuma narangiza arakurikirwa na Bwana Yozefu Ngarambe. urakoze bavandimwe mu Sangamfura. Nibyo koko ntabwo umuntu yaza ngo utangire ikiganiro nk'iki kireba jenoside yakorewe abatutsi n'iyakorewe abahutu, ngo tuvuge ngo ibintu byaje gutya gusa ngo muri 1994 byikubita aho ngaho, nk'aho mbese ari ibintu bitugwiririye. Njye rwose mbona mu muco wa kinyarwanda aya mahano yo kwica igihiriri abantu ukabatsemba maze igihe kinini cyane. Ikintu tugomba kugitekereza tukakireba, kuko
igihugu cyacu rwose urebye bavuga cyashinzwe hashize imyaka irenze 400-500, ubona cyuzuye amateka y'amaraso n'imiborogo, aho usanga imiryango nyine yaragiye itsembwa rwose hafi gushira, kubera nyine cyane cyane akenshi wa mugani nako ni buri gihe kubera ubutegetsi, noneho bakica abantu bamwe babazira yuko bagonganye mu butegetsi, cyangwa se babaziza ubwoko bwabo, cyangwa se babaziza uburere. Twibutse yuko nuko byagenze ku Rucunshu, aho bishe Rutarindwa bakimika Musinga, biraye mu Banyiginya barica barayogoza. Nuko byagenze muri revolution bamugani nk'uko mwabivuze muri 1959 maze guhama. Muzi ko biraye mu Batutsi b'abanyapolitiki ndetse n'abadafite aho bahuriye n'ubutegetsi n'inyenzi ngo zateraga u Rwanda baricwa, ukabona kandi abo Batutsi bari mu gihugu nabo muri 1959 iyo revolution ibyo yashakaga ko abantu bareshya ko buri wese agira rwose uburenganzira bwuzuye, ko buri wese agira agasambu ke n'iki, aho Batutsi bari mu gihugu muri revolution nabo icyo gihe barabiharaniraga. nyuma wa mugani nk'uko babivuze haza kuba turatsinzegaye, noneho iba mbese ingoma bavuga ko yitiriwe Abahutu, Abatutsi bajya ku ruhande, bigenda gutyo. Muri 1973 niko byagenze, murabizi, twari abana ariko batarabo guta umutima. Niko byagenze, muzi bategura coup d'etat yo muri 1973, hatangiye kwirukana Abatutsi mu mashuri, bamwe bahasiga ubuzima kuko ari Abatutsi. Rero murumva yuko byaje kugenda gutyo birakomeza. Muri 1990 intambara FPR iteye, intambara yaje kubyara nayo jenoside yo kwica Abatutsi rwose ibyo gushira, bikozwe n'abahezanguni n'intagondwa zo politiki muremere ni CDR. Murizi ko nanone FPR nayo muri 1994 nyine ubwo yuburaga imirwano imaze guhanura indege, ikubura imirwano, yiraye aho yari yakondoreraga kose, yiraye mu bantu, irabica rwose. Ubungubu ibingibi byo bitavugwa nk'uko byari kwiye kuvugwa, irabica, iramara bahora ko ari Abahutu. Hari uwo muco rero, uwo muco tugomba w'ubugome karande uri mu Banyarwanda ukurwa n'ubutegetsi. Ni uwo muco w'ubutegetsi wa mugani bugenda bitwaza ubwoko cyangwa se n'uturere, umuntu udashaka ukamuvana mu nzira nyine kuko wabivugaga kwigwizaho ibintu. Iki kintu rero nitutajya ngo ducukumbure kugira ngo umugani hazaboneke ubutegetsi bwumva ko buyoborera rubanda, bumva yuko bushakira rubanda ibyiza kuri bose, nta vangura, ntaho tuzaba tugeze, kuko uko ingoma zizajya zihindura imirishyo niko hazaba igihe hazajya babona impamvu abanyapolitiki yo kugira abo bavuga bati abanzi naba kugira ngo babarimbure. Nicyo yenda muri makeya naba mvuze, ntiharira ijambo. Murakoze. Urakoze cyane kuri ayo mateka ngo ryasubiwemo. Nagira ngo mbere yuko nanjye ngira icyo mbivugaho mbaze nk'ijambo bwana Yozefu Ngarambe, dore ko n'abantu bamukumbuye cyane kuri iyi radiyo. Abantu bariho bambaza bati Yozefu Ngarambe amakuru ye. Yozefu Ngarambe rero ahagaze neza,
abari bamukumbuye bariho baramwumva. Ijambo ni ndagushimiye cyane Sixbert, nanjye nari mbakumbuye mwese kimwe n'inshuti za radiyo Ishakwe. Mu minsi iza nzagerageza kuboneka birenzeho umuntu aba akeneye n'ibiruhuko, kandi mbanze nagushimire Sixbert ko wakoze akazi keza nyine muri kino gihe ntabonekaga. Mugenzi wanjye rero nkiko amaze gutanga kuvuga ku mateka, ndetse na Musonera wamubanjirije bavuga ku mateka y'ubwicanyi bw'abanyarwanda, ubwicanyi karande, indwara turwaye nk'abanyarwanda. Aha ntitujye mu bintu byo kugerageza guhunga ibibazo ngo tuvuge ngo n'ahandi niko bimwe, oya, tuvuga abanyarwanda n'imyifatire yacu n'ubutindi bwacu n'ubugome bwacu, twemere tubyature tubivuge. Niko tunabigenza, kuko nicyo mu by'ukuri twavuga ko turusha abandi benshi bakunze kuvuga ibibazo byo mu Rwanda, tubivuga tutaziguye rwose, tutagendeye ku make. Hari ahantu Sixbert wavuze uti muri 1990 FPR yatangije urugamba rwarangiye nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi. Utimbarutse ya jenoside kuko Joseph ndagira ngo usubiremo interuro ya nyuma yari ducitse. Ndakeka ko niba ari wowe bibaye cyangwa bibaye muri studio, ariko interuro ya nyuma yari ducitse. Oya, turamwumva neza. Wari wawe agomba kuba ari wawe, turamwumva. Ubanza ari wawe, nanjye niko mbitekereza ko ndumva ibintu bisa n'ibihutera by'imiyaga. Hari ibintu bisa n'ibihutera by'imiyaga wareba ku byuma wenda ufite by'akamakasi n'ibintu nk'ibyo. Wunda ko bimeze gute? Okay rwose. Ubu ni okay, ntabyo nduho numva. Sinsubira mu mateka nk'uko bagenzi banjye bambanjirije bayashyizemo. Ndagira ngo twibande, niko ngiye kubikora, twibande cyane cyane kuri 1994, ifite kuko amateka ifite za 73, ifite za 59, ifite za rucunshu, ibyo rwose ni ukuri kuzima. Ibyo byose byakozwe n'abanyarwanda. Umuntu rero akaba yanakwibaza hagati aho ngaho, wenda tuze kubiganiraho cyangwa tuzabiganiraho ubundi nitubura umwanya n'umunsi. Hari umugani mu ndimi z'amahanga ugira uti burya buri peuple, buri baturagihugu, buri banyagihugu baba bafite abategetsi babakwiye. Chaque peuple a des dirigeants qui méritent. Mbese nkatwe nk'abanyarwanda, abo bategetsi bacu ntabwo baba mu by'ukuri rero badukwiye. Mu by'ukuri ntabwo baba, ahubwo bahagarariye ubugome bwacu, ubutindi bwacu butuma duhora dutekereza, tugira ibitekerezo byo kurimburana. Icyo kintu umuntu yakibazaho, kuko ntabwo twavuga ngo nuko turi agahugu gatoya, ngo nuko turi agahugu gakennye, kuko hari n'ibindi bihugu bidakize binakennye ndetse wenda kurusha u Rwanda, bihura n'amazi yo kunywa, kuko twe tugira byibuze n'amazi meza atemba. Ibyo bihugu ariko buri gihe byagira krize ntibitekereze kwica, ngo tujye kwica abangaba tubatsembatsemba. Icyo kibazo rero kuko tugifite imizi mu ngoma za cyami, ariko ngaruke kuri ejo bundi wenda kuri ibyo nahinduze mu kanya ngo bikabacika. Araho mu kanya Sixbert wavuze uti imbarutso ya jenoside ni ihanurwa ry'indege ya perezida wa Repubulika Juvenal Habyarimana. Urugero FPDMI yayihanuye izi neza ingaruka zabyo kubera umwuka mubi wari mu gihugu n'urwango abahutu bari bafitiye abatutsi kuva intambara itangira mu mwaka w'1990. Ibyo bintu ni ukuri, ariko nagira icyo nongeraho. Urwo rwango ntabwo ari urwo rw'iyo ntambara yubuye, mu by'ukuri rwari runahari muri 1959, rwari runahari imbere yaho. Muri 1973 rwari ruhari, kabone n'ubwo bintu byaje kuvamo kudeta no kurimbura abahutu bakomoka muri Nduga barimo perezida wa Repubulika Kayibanda. Ariko mu by'ukuri byari byabanjije ku batutsi, barabamenesha mu mashuri, bamenesha mu hantu hose, bamwe baranabica, baranabatwika, nka za Shyogwe batwitse, hari umuntu batwitse, n'abandi babica ku bundi buryo. Abatutsi barabamenesha, benshi bajya mu mahanga, abandi batakaza amashuri, batakaza akazi. Ibyo burya yari amahano ubwayo.
mu rwango rukomeye, ni ibintu bibi cyane. Hari ahantu rero twanavuze tuti FPRDM yari izi neza tunako mbisubiremo ngo yari izi neza ingaruka zabyo. Mbese koko ni FPRDM yari ibizi neza? Yego nibyo, ariko cyane cyane burya byari bizwi n'abigeze gukora andi mabi muri iyo myaka ya za 60 mu bwicanyi bwa za 60, mu bwicanyi bwa 73. Aha ndavuga Kanyarengwe, Alex Kanyarengwe, Colonel Alex Kanyarengwe, nkavuga yari yarabaye na Colonel nawe Lizinde, ndetse harimo nabiseruka ko nawe uvuga mu bwicanyi mu kwica bariya banyapolitike bo muri Nduga bo muri hagati ya 73 na 76. Abo bantu mu by'ukuri nibo bari bazi neza imyifatire ya MRND-CDR, bazi neza bati tubigenje gutya kubera ibyo twabibye, urwango twabibye hagati y'abanyenduga n'abakiga byagenda gutya, kubera urundi rwango twagiye tubiba hagati y'abatutsi n'abahutu byagenda gutya. Yego simvuze ko ba Kagame, ba Kayumba n'abandi bo muri FPRDM barinjije nabo ntacyo bazi, ariko ntabwo babinganyaga. Bari baravukiye, basa n'abavukiye hanze. Ntabwo babinganyaga na Kanyarengwe na Lizinde bari bafitemo ubunararibonye. Mu yandi magambo rero tujye tuvuga ibintu uko biri mu guhanura indege ngo bazi neza ingaruka zabyo. Hari n'ikindi kibazo umuntu yakwibaza, ubu navuye mu mateka rwose kuko mwari mwayasobanuye neza. Hari ikindi kibazo umuntu yakwibaza, mbese iyi ndege y'umukuru w'igihugu ihanuwe bagomba kwica igice kimwe cy'abanyarwanda bakabatsemba bati tumugiye kumara abatutsi bose, tugiye kwica abatavuga rumwe na MRND-CDR, tugiye kwica abahutu bafite isura y'abatutsi, dore ibyo byose byari bigeze. Nagira ngo rero ibyo bibazo tubyibaza, ariko tunasubiza tunabyamagana, kuko harimo abahimba amateka, harimo abarimanganya amateka, usanga banagendera kuri iryo hanurwa ry'indege. Yego wayihanuye kuko afite uruhare runini cyane, agomba kubiryozwa ku buryo bwose, ntagombaga no gukora ubwo bwicanyi. Ariko rero abari bashinzwe abatutsi b'imbere mu gihugu, mbere na mbere yari leta y'u Rwanda, cyari igisirikare cy'u Rwanda, yari leta y'u Rwanda. Nabo bayihanuye mu by'ukuri ntabwo bakundaga abatutsi b'imbere mu gihugu. Mbese ko batabakundaga bakabahanura indege nyine bagira ngo abahutu bari imbere bari muri MRND-CDR bakora ayo mahano. Kuki bayakoze? Icyo kiri ikintu, kuko kujya kuvuga ngo kubera ko indege yahanutse ngo abantu ngo FPR yari kuzibizi, harimo ababinyereraho babigenderaho bashaka kumvikanisha ko byose tugomba kubiryoza FPRDM itari ishinzwe abatutsi b'imbere mu gihugu. Mu by'ukuri tuzi neza ko itanabakundaga, ahubwo twagomba kubabungabunga cyane kimwe n'abandi banyarwanda, tukarwanira hamwe, bityo amahirwe yo kugira ngo hapfe abantu benshi, nako sinabyita amahirwe, kugira ngo hapfe abantu benshi ntabwo bari gupfa ari ku bwinshi kuriya. Nta nubwo yewe FPRDM iba yarafashe ubutegetsi, n'iyi bufata ntabwo ari kubugumaho, ntabwo ari bifite ubwitwazo. Bagira ngo aho naho muri ya mikorere yacu yo gushaka ukuri, yo kugira ngo tutashaka kugerageza kwikuraho ibintu, dushaka kwibagirwa n'abantu bamwe na bamwe bishwe, nk'abo b'abahutu bishwe n'abandi bahutu. Mbagira ngo nyine ibyo bintu tube wa mwihariko wacu wo gukunda ukuri, wo gushakisha ukuri nyine tubitindeho. Murakoze. Niba wenda hari ibyo ntavuze neza mwambaza. Murakoze. Wasubirana ijambo 6B. urakoze cyane bwana Yozefu Ngarambe. nizeye ko agataku, ariko ndibaza ko munyumva neza. uranyumva neza? Ndakumva. ongera ugaruke neza, wegere mikoro. ariko ku mugani uracyafite akabazo, reba wegera mikoro. ka tekinike turagerageza. Niba munyumva neza ubu ngubu ndakomereza aho ngaha. Nagira ngo mvuge yuko mu by'ukuri
ibintu usobanuye birakomeye aho uvuga uti nubwo mbese ihanurwa ry'indege ryagize uruhare bikaba imbarutso nubwo ryabaye nka cya gishashi ndetse gituma ishyamba rigurumana, ibyo ari byo byose leta niyo yari ifite inshingano yo kurengera abanyarwanda, kurengera abatutsi ntibicwe kariya kageni. ariko nanone umuntu abirebye ukareba za 59 ubwo abahutu nyine bakoraga revolution, noneho hakaza kuvamo kwirukana ingoma ya cyami, noneho hakajyaho repubulika ikayoborwa n'abahutu bari bibumbiye mu ishyaka rya MDR Parmehutu. Kiriya gihe ikigishijwe abanyarwanda nuko ndetse hari n'indirimbo zabivuga yuko nyine abahutu bibohoye ingoni ya gatatu. Noneho icyo kintu kirigishwa mu gihugu burya 94, ariko muri za 55 burya umuturage yumva, abana bagenda bayumva, birumvikana ko amateka bayafata uko ufite ijambo yavuga. Ni ukuvuga abafite ijambo ni abafite leta bakoresha ibitangazamakuru bya leta, ni abafite ubutegetsi baba bashobora guhuza abantu benshi cyane bakabahuriza hamwe bakagira ibyo bababwira. Birumvikana ko izo mvugo nizo abavuga icyo gihe nizo bagenda bumva, nk'uko ubu ngubu ibyigishwa na FPR-DMI ari byo usanga rwinshi rusa naho rufata nk'ukuri ko amateka ari ayo ngayo, nk'uko FPR-DMI iriho yandika ubu ngubu, bakayumva batyo bakirengagiza cyangwa ntibanamenye ko hari ukundi kuri kutavugwa. Birumvikana rero ko icyo gihe kuva muri za 59 cyangwa reka mvuge ku gihe cya u Rwanda rukimara kubona ubwigenge muri 62, ntabwo leta yarebye kure ngo ibone ko kuri amahoro y'abanyarwanda azaturuka kuri icyo kintu cy'uko abanyarwanda bose leta ibafata kimwe bakareshya mu gihugu cyabo bakagira uburenganzira bungana. Noneho haba ikintu cy'ivanguramoko gisa no kwihimura ndetse ndibuka ko icyo gihe habaye ibintu by'ibikorwa bikomeye cyane nk'inyenzi zateraga, hagiye haba mu turere tumwe na tumwe tw'u Rwanda, hagiye haba ikintu cy'uko abahutu nyine babwirizwaga gukora ibikorwa byo kwica abatutsi ngo kugira ngo bace intege ibitero by'inyenzi, ndetse n'abategetsi bamwe na bamwe bakavuga bati dore iyo muteye, dore iyo muje ingaruka zabyo bene wanyu basigaye muba muriho mubatemera. Birumvikana rero ko iyo myumvire, iyo mikorere ntabwo yashoboraga kugira icyo ndetse ntabwo yashobora kugabanya urwango hari hagati y'amoko y'abanyarwanda, ahubwo urwango rwagendaga rukomeza gukura rugasagara. Noneho icyo gihe akara mu gihugu cye nyine acisha makeya aremera ndetse acurwa bufuni na buhoro. Icyo kintu rero muri 73 Habyarimana akora kudeta imbere y'abazura abatutsi avuga ati nzanye ubumwe n'amahoro, mbese ukuntu yakindaguye abayoboraga MDR Parmehutu, abari muri ubwo butegetsi, ukuntu yabakindaguye byasaga n'ibintu bitanga bivuga biti abamereye n'ababatutsi, abakuye abatutsi ku butegetsi twabahannye, twabumvishije ndetse banashize bapfuye. Kuko hari abatutsi bavuze bati ubangiye mu buryo, ariko rero nabo baza gutangara babonye nyine ko ahubwo ibintu byari bihugiye ku mirari, cyane cyane ko bari banabizi, banamenye ko imvururu zabaye mu mashuri muri 2003, bamenye ko izo mvururu zateguraga kudeta, baza kumenya ko mu by'ukuri abana yigiraga nyoni nyinshi, ariko bazi ukuntu gahunda bagiye bazipanga bavuga bati reka dukore ibi n'ibi urwitwazo rwo kugira ngo
niduhirika ubutegetsi abantu bazumve ko dukuye igihugu aharindimuka ko turohoye igihugu abayanga. Ni nayo disikuru yavuzwe mu minsi ya mbere. Abagize uruhare rukomeye cyane muri ba Rizinde na Kanyarira bari mu nkotanyi muri 94, ariko kuba bari mu nkotanyi banazi mu by'ukuri n'ibyo bibazo n'urwango uko rwari rumeze, ntabwo batanze umuganda uhagije kugira ngo bashobore gukangura abo bashobora gukangura abo bari kumwe mu buyobozi bw'iri inkotanyi, kugira ngo berekane ko ingaruka zizaba mbi cyane niba abantu bahisemo ku butegetsi. Barabikoze ariko nta bimenyetso byo n'intege nkeya, badashobora no kugira kuri politiki ya rwihishwa, kuko FPR yari ifite politiki igaragara itangaza, ikagira n'indi politiki umuntu yavuga ko yari ihishe, indi politiki itaragaragaraga kandi mu by'ukuri ari nayo politiki yaje kugaragaza nyuma ko ari nayo yari ifite imbaraga. Birumvikana ko bari mu buyobozi bwa FPR muri FPR inkotanyi nta gatege bari bafite, niba yenda n'izo nama barazitanze zishobora kuba zarabaye imfabusa, ariko ntibikuraho ko n'abantu bavugaga bati tugiye kubohora igihugu cyacu, tumaze mu buhungiro, ababyeyi bacu baduhunganye turi impinja, cyangwa se abandi benshi muri twe bavukiye mu buhungiro, bavukiye mu buhunzi, reka dutahe dushake amahoro mu gihugu cyacu. Nabo bari bafite inshingano ikomeye cyane yo kumva ko amahoro anahera aho ngaho nyine aho binjiriye n'aho basohorera. Bari bafite inshingano yo kumva ko yo gupima bakamenya ko n'urwo rwango ruhari rushobora guturika, cyane cyane ko kuva intambara yo muri 1990 itangiye, inyigisho zo kugira ngo yerekane ko abatutsi aribo bateye igihugu, ko abatutsi ari ibyitso, cyane cyane byaranaba kimara gutera n'ubwo ari ku itariki ya 2 Ukwakira, ubwo batangira gufata ibyitso. Muri icyo cyumweru nyine bafashe ibyitso, kandi abantu benshi cyane bafashwe, ndibaza ko bafashwe 98% bari abatutsi. Bityo nabyo bigasa n'ibyereka ahantu mu gihugu ko nyine abatutsi bose bari barashoboye kugira ukuntu batera imbere mu gihugu, kwirwanaho mu ngorane zikomeye bagiye bahura nazo. Benshi bakoranaga bari ibyitso by'inkotanyi. Nibwo butumwa, niyo mesaje isa naho yagiye mu mitu kiriya, kandi koko uko intambara yagiye yicuma, imvugo zikomeye nk'izo zagiye ziyongera, ndetse na za sederi ziravuka, zigenda zerekana ko umututsi ari umwanzi bagombaga kwirinda byanze bikunze, cyangwa bagombaga gutsembatsemba. Birumvikana rero ko FPR inkotanyi, cyane cyane ko yari yaranabonye ko byaba ari muri politiki no mu mbaraga za gisirikare, bari barabonye ko bafite imbaraga nyinshi. Izo mbaraga nazo ziba inshingano yo kuvuga bati izi mbaraga turiho dukoresha, dufite inshingano zo kurengera abaturage gute. N'ukora urugamba avuga ati ndashaka kubohoza igihugu cyacu, agomba kuzirikana ko abaturage bagomba kurengerwa byanze, kugira ngo abaturage badatikizwa bazira nyine izo za politiki z'abantu bafite inyungu zitandukanye zishingiye ku moko. Hari ku buryo byari ngombwa ko abantu ku mpande zombi bagomba kuzirikana umuturage, bakamenya ko umuturage agomba kurengerwa, umuturage ntavangwe n'inyungu abantu bari bafite z'ubutegetsi barwaniraga cyangwa se n'intambara. Nagira ngo no gutindana ijambo ndihe Yonatani Musonera ntacyo yavuze kuri iyi ngingo, ndagira ngo nawe agire icyo avuga, noneho tujye ku gice cya kabiri. Ndabona n'igihe kiriho kigenda. Yonatani Musonera.
urakoze nanone muvandimwe Sixbert ngushimire nanone kandi nshimire cyane Dr Nkiko na Joseph Ngarambe uburyo basobanuye cyane cyane Joseph yagerageje no kujya muri detaye mu by'ukuri agaragaza ururwango uko ruteye anashimangira ko ibi bibazo byose ari twebwe bene byo dukwiye no gushaka ibisubizo byo guhagarika ibi bibazo by'urwango ruteye rutya twamagana ubutegetsi bubi bwagiye burangwa n'aya mabi. Ikindi nagarukaho mu by'ukuri nsubiye inyuma gatoya ni ukwibaza ngo revolisiyo yo muri 59 yatsinzwe n'ikigeragezo cyo kunga abanyarwanda batari barabashije kwiyunga muri iriya myaka hafi 400 abanyarwanda bayobowe n'udutsiko tw'amoko nk'uko na Dr Nkiko yasobanuye ibyo ku rucunshu ntabwo intambara yabaye hagati y'abanyiginya n'abega aho abega batsembye abanyiginya ariko noneho 59 no kuzamura muri biriya bihe by'ibitero by'inyenzi wakwibaza utese ni iyihe mpamvu mu by'ukuri yagiye ituma buri gihe uko hagiye kuba ihindagurika ry'ubutegetsi hagomba kubaho abatutsi bagomba kuba ibitambo bakicwa bakameneshwa ibintu byabo bikatwarwa abarokotse bagasigara ari abaturage bo mu cyiciro cya kabiri badafite uburenganzira bungana n'ubw'abandi. Aho ibyo ni ibibazo tuzagenda tugarukaho kuko ntabwo ari ibibazo twarangiza muri iki kiganiro, ni n'ibibazo bigaragaza nyine inkomoko mu by'ukuri y'urwo rwango nk'uko twabitangiye. Noneho wazamuka nanone 73 naho icyo kibazo kikagaruka, ariko noneho cyo nta nubwo tujya mu mizi yacyo ngo twerekane neza uburyo noneho cyo cyahinduye isura. Muri kudeta abatutsi baricwa, abandi bameneshwa mu mashuri nk'uko mwese mwabivuze, ariko twirengagije uburyo hatsembwe abahutu bo muri bari abarida ba MDR Parmehutu, uburyo bishwe ndetse hagati y'73 na 76 kugeza naho bica na Perezida Kayibanda. Aha naho ibyo bitambo by'abatutsi byarabonetse, baricwa, abandi barameneshwa, abandi bavanwa mu mirimo, abasigaye nyine basigara bari aho ari ingaruzwa muheto. Noneho nk'uko twari twazamutse tukazamuka, noneho tukagera muri 90 haba ibitero, noneho tukagaruka muri 94 aho noneho jenoside yakozwe kugeza aho bagombaga gutsemba buri mututsi wese bakamekinga sure ko babishe nta usigaye. Sixbert niwe wari ugarutse ku mu matariki ya 2 n'amatariki ya 4 z'ukwezi kwa 10 muri 90 ubwo hafatwaga ibyitso. Ahangaha niho abantu benshi bagiye mu by'ukuri bicwa, abandi barafungwa, bigaragaza koko urwo rwango uko rwari ruteye n'uburyo mu by'ukuri byerekanaga ko hazabaho itsembwa ry'abatutsi. Aha rero niho turi bwinjire noneho muri cya kibazo gitangira kivuga ngo ese koko FPR-DMI yahagaritse jenoside irokora abatutsi. Icyo ni ikibazo turi bwinjiremo, ariko mu by'ukuri nta birebire ndi bujyemwo birenze ibyo bagenzi banjye bari bamaze gusobanura, ahubwo mu buryo bwo kwihutisha ikiganiro kubera ko igihe kitaza kudushirana tutavuze ku zindi ngingo, nagira ngo nsubize Sixbert ijambo noneho twinjire mu ngingo ya kabiri. Murakoze. Ushobora kumpa kanya gato, hari akantu nagira ngo nkosore.
dogiteri Inkiko Nsengimana ijambo nyine warifata. urakoze ni gato cyane. hari ahantu wavuze yuko mu gihe bafataga ibyitso muri 90 mu matariki ya mbere y'ukwa 10 ko 98% bari abatutsi. icyo ni ikintu rwose nakurikiranye cyane kuko twirukanse inyuma, nayoboraga imiryango itaharanira inyungu, kandi turimo no kureba uburyo twashinga imiryango y'uburenganzira muntu. twaje gukora nketi inyuma muri asosiyasiyo yitwaga ADR. noneho tusanga abantu byari hafi 800 byafunzwe, 70% bari abahutu, 30% bari abatutsi. bivuga ariko ko 30% ujanishije iyo 30% n'abantu iruta 70%. ibyo nagira ngo mvuge gusa nta kindi. murakoze. nagira ngo nanjye nsabe ijambo rwose rigufiya. urakoze cyane mwuzuze. urakoze cyane nanjye nagira ngo rwose nshimangira ibyo mugenzi wanjye Nkiko avuze. niya dere yavuze burya ndi umwe mu bayishinze, ndi membre fondateur wayo, umwe muri ba membre fondateur bayo mu bashishinze. ibyo bintu koko niko ibintu byari bimeze, nanjye niko mbizi. kubera nyine ko abatutsi bagaragaraga cyane, nibo bagaragaye, ariko abenshi bari abahutu mu by'ukuri. aho naho ni ikintu cyagaragazaga ibizaba ko abatutsi bazakoreshwa mu rwego rwo kumara urubanza ruri hagati y'abahutu, ibintu by'ubushyamirane bw'uturere. aha nakomoza ku muntu nawe wabibonaga neza, Andrea Kameya, mu kinyamakuru cy'u Rwanda Rushya, yigeze gukora article itari imwe wenda, agira ati abatutsi n'ubwoko bwaremewe kumara urubanza y'abahutu bafitanye ibibazo hagati yabo. yavuga nyine ko abatutsi bazafatwa nka ba bouc émissaire, nka za scapegoat, nyine ko ari abo kumara urubanza. mu by'ukuri nawe yabonaga ko harimo ikibazo gikomeye hagati y'abahutu ubwabo. ibyo ni nabyo Nkiko avuze mu kanya, ati burya bafashwe benshi bari abahutu. ibyo ni ukuri. ibyo by'abatutsi banatera na FPR itera, ingoma ya Merendesederi yihutiye gushaka kurangiza ikibazo kiri hagati y'abakiga n'abanyenduga, ishaka kubisunikira byose ku batutsi. murakoze, wasubirana ijambo. murakoze cyane gukosora aho ngaho, ariko nanone tuzirikane ko kuko nanjye kiriya gihe nari mukuru nararebaga uko byari bimeze. icyo nabonye ni uko abahutu bafashwe mu byitso, benshi baravugaga ngo ntaho bataniye n'abatutsi, ku buryo ndetse banakoze n'ibintu byo kwerekana ko ngo mu bahutu hari ugasanga icyumvikanaga cyane ni uko abantu bakurikiranwaga bitwa ko ari ibyitso by'umwanzi, kandi umwanzi nk'uko yari umututsi. ku buryo rero abafashwe icyo gihe nicyo baziraga, ni nako bitwaga mu by'ukuri, bitwaga ibyitso, ariko banavuga ko abenshi muri bo atari n'abahutu buzuye, niko icyo gihe byavugwaga. ariko koko bikaba ari ibyo ngibyo kugira ngo babone ukuntu abakiga, kubera ikibazo cyari hagati y'abakiga n'abanyenduga, kugira ngo babone ukuntu koko babone uko bikiza n'abandi mu bantu bo mu gace k'amajyepfo y'u Rwanda. igihe rero kiragiye, tujye ku gice cya kabiri cyane kino kiganiro. nk'uko umwe muri twe yabyifuje, byaba byiza dufashe undi munsi tukazakomeza kino kiganiro tukagisesengura kurushaho, kuko ibigomba kuvugwa ni byinshi cyane, kandi ndabona igihe ukuntu kiriho kirukanka ntaho tuza kuba tubigeze. ndibutsa ko iki kiganiro nyine kiri kuri radiyo Ishakwe, ijwi rya Rwanda Freedom Movement. iki kiganiro kikaba gifite inyito ese koko FPR-DMI yahagaritse jenoside irokora abatutsi.
muri iki kiganiro turangije kino gice cya mbere tuvuga ku by'amateka mu buryo buvunaguye, amateka y'urwango y'abahutu n'abatutsi, ukuntu urwango rwagiye rukura rwiyongera, ari ubutegetsi bubigiramo uruhare rukomeye cyane kugeza aho urwo rwango nyine rugeze abantu bamena amaraso y'abandi ku bwinshi. Hakaba mbere twari turangiye, ubu twagira ngo tujye ku gice cya kabiri kijyanye no kwibuka yakorewe abanyarwanda, kwibuka amaraso y'abanyarwanda yamenetse, kwibuka jenoside yakorewe abatutsi, ndetse na ubwicanyi bwakorewe abahutu, ubwicanyi nabwo mu muryango Rwanda Truth Commission ndetse no mu ishyaka Ishakwe twemeza ko ubwo bwicanyi nabwo ari jenoside. Nagira ngo ndabona Musonera yagarutse. Musonera niwe mukuru, niwe uyobora umuryango wa Rwanda Truth Commission. Nagira ngo umuhe ijambo atangire atuganirira ku byerekeranye no kwibuka. Ndibuka twagiye tubikora buri mwaka, hari n'amagambo akomeye cyane Musonera yagiye avuga. Hari ahantu yigeze gusobanura avuga kwibuka ibyo bizaduha, mbese nibyo bizaduha no kubakira hamwe igihugu. Hari ijambo yavuzemo rwose, ijambo rikomeye cyane nari nazirikanye, aho nza kuribonera ndaza kubyumvisha abatwumva. Ndiho ndarishaka yibonye ibyumve uko Musonera yasobanuraga nyine ko kwibukira hamwe ari ikintu gikomeye cyane, kuko no kubaka igihugu twese twibonamo duhuriyeho, ni uko no mu kababaro dufatana mu mugongo, buri wese akareba akababaro k'undi kandi akakubahiriza. Nimbona iryo jambo rigufi cyane, ni akantu kagufi nari nafashe kuri iryo jambo, nkabonye ubwo ngubwo gatambutse tukakumva. Reka mbe muhaye ijambo noneho ubwo turakomeza. Musonera. urakoze muvandimwe Sixbert Musangamfura, nongere nanone ngushimire, nshimire na bagenzi bacu turi kumwe muri iki kiganiro. Kuri iki kibazo cyo kwibuka, ndagira ngo mbanze mfate mu mugongo buri wese wabuze abantu be, ababyeyi, abavandimwe, inshuti, bazize amahano batihamagariye, ahubwo bazira uko bavutse, bakavutswa ubuzima n'abaturanyi babo, ndetse bakavutswa ubuzima n'abari bashinzwe kubarinda no kubarindira umutekano. Ndagira ngo kandi ngaruke ku bintu bibiri. Icya mbere ni ukwibaza tuti kuki twibuka ni iki? Kuko iki kibazo cyo kwibuka kibamo intambara itoroshye, aho kugira ngo kibemo gufatana mu mugongo no guhumurizanya no guhumuriza abarokotse ayo mahano no kwibuka abayaguyemo, kandi tunasaba ko bitazongera. Ariko iyo ukurikiye mu by'ukuri ubutegetsi buyobowe na FPR-DMI uko ikoresha iki kibazo cyo kwibuka, usanga biteye agahinda, biteye ubwoba. Ukibaza utese kuri FPR-DMI kwibuka ni iki? Ese bumva icyo uko kwibuka bisobanuye? Wasubira inyuma nanone ukibaza utese baterwa n'iki
gukoresha ubukana ku bagomba kwibuka abantu babo, ko kwibuka ntawe umuntu ubundi akwiye kubisaba. Ari nacyo cya kabiri nshaka kugira ngo mvuge ko kwibuka ni uburenganzira bwa buri wese wabuze abantu be, uburyo agomba kubibukamo n'uburyo agomba kutavogerwa n'uwo ari we wese wamuhagarara imbere ngo aramubuza kwibuka abe yabuze. Noneho uburyo rero FPRDMI bikoresha kwibuka yabigize nka bizinesi, ku buryo birimo agashinyaguro rimwe na rimwe iyo ubyitegereje, cyane cyane uhereye uburyo abantu bacu baguye muri jenoside yakorewe abatutsi twabashyinguye bagashyiraho itegeko ryo kubataburura, nongere mbisubiremo, bakabataburura bakamena amasima y'aho twari twaragiye dushyingura imiryango yacu, bagakuramo amagufa y'ababyeyi bacu n'abavandimwe bacu, bakayaronga bakayoza bakayasiga amarangi za verini ngo nk'abasiga imbaho cyangwa intebe, ibindi bikoresho byo mu nzu, bakajyana mu rwibutso mu buryo bw'agashinyaguro, kandi bakumvisha abatutsi n'abarindi bari mu gihugu ko ngo ubwo ari uburyo bwo kubaha icyubahiro. Namwe mwibaze, ubundi umuntu mu muco nyarwanda iyo umuntu apfuye baramushyingura, nta umuntu yewe n'uwo waguye ku gasozi n'ibikoko bikajya kumurya abantu baraza bakamushyingura mu cyubahiro. Niko umuco nyarwanda umeze, niko n'ijambo ry'Imana ridutegeka ko uwavuye mu mubiri agomba gushyingurwa mu gitaka. Wakwibaza se koko FPR niba koko ariyo mucunguzi w'abatutsi, iyo itaburira ayo magufa itera ihahamuka rikomeye cyane mu bacitse ku icumu, baba bareba uburyo bagaraguza agati amagufa y'imiryango yacu yishwe n'interahamwe n'abandi batindi buzuye ubugome, noneho bo bitwa ngo bahagaritse jenoside ngo barengera abatutsi, bagakoresha iyo nzira y'ubugome. Icya kabiri ikindi ndi bugarukeho ni uburyo bwakoreshejwe mu gihe cy'intambara, mu buryo twabanje kuvugaho bujyanye n'ihanurwa ry'indege. Icyo nacyo ndashaka kugira ngo nze kukigarukaho, ariko nyuma y'aho ngaho ndagira ngo mbwire abadukurikiye batwumve neza ko ntabwo FPR yatangije urugamba irwana ngo izaze guhagarika jenoside. FPR yatangije urugamba rw'intambara rw'amasasu igamije gufata igihugu ngo ikureho ubutegetsi bwariho. Ntabwo yatangije intambara izanywe no guhagarika cyangwa se kuzarokora abatutsi bari mu gihugu. Icya kabiri, ntabwo FPR yahagaritse jenoside kuko jenoside yarakozwe irarangira, nta na hamwe mu gihugu jenoside itakozwe. Mbisubiremo nk'uko nsanzwe mbisubiramo, ntabwo ushobora gusanga inzu y'amatafari yahiye n'amabuye hagasigara amabuye yari yahagaze ngo nurangiza uvuge ngo wajimije iyo nzu, kubera ko amabuye adashobora gushya ngo akongoke nk'ibiti. Ntabwo rero FPR yigeze ihagarika jenoside, ahubwo jenoside yafashije ingabo za APR gufatwa ubutegetsi vuba no kurangiza urugamba vuba, cyane ko ari interahamwe, ari bamwe mu basirikare ba FARI na bamwe mu bajandarume no mu bajepe
barimo bica abaturage abandi basahura batari bushobore kurwana izo ntambara zombi. Ikindi cya kabiri nagarukaho ku ihanurwa ry'indege, Joseph na Sixbert ngira ngo mwabisobanuyeho na Nkiko nawe yabisobanuyeho. Ihanurwa ry'indege mu by'ukuri FPR yabikoze izi neza ibizakurikira, kubera ko yari izi neza urwo rwango rwari hagati y'abahutu n'abatutsi kuva muri 59 nk'uko twagiye tubibona, kuva mu bitero by'inyenzi za 61 63, kuva kuzamuka kugeza muri kudeta ya Habyarimana yakoreye Kayibanda, ibyakorewe abatutsi 90 igihe cy'ibyitso. Ibyo byose FPR yari ibizi, kandi cyane ko yanavugaga ko utarya umureti utamenya amagi. Aho rero bari bazi neza ko iyo ni kimwe mu buryo bujyanye n'ibintu bya gisirikare, bakoresha inzira ya bugufi ishobora gufasha kugera ku ntsinzi ushaka, cyangwa se defense ikomeye y'abasirikare iri imbere yawe yaba yakunaniye ugakoresha uburyo bwa bugufi n'ubwo bwagira ibyo bwangiza byinshi, ariko bikagufasha kuyikuramo cyangwa gufata washaka gufata. Iyo niyo nzira yakoreshejwe. Indege ihanuwe, ibyakurikiyeho n'ubundi abatutsi bari basanganywe ako kaga bicwa, noneho habaho kubarimbura burundu. Bidufasha inzira ya bugufi yo gufata ubutegetsi. Igice kindi kiri bukurikireho ni ukwibaza ngo ese nyuma y'iyi myaka 26 aho mu by'ukuri abacikacumu bicwa amanywa n'ijoro, ese FPR irajwe ishinga no kwibuka abazize jenoside noneho ikarimbura abayirokotse? Ndagira ngo mu gihe cya bugufi twibuke ejo bundi aho bahitanye umuhanzi n'umuririmbyi w'indirimbo z'iyobokamana n'urukundo n'ubwiyunge mu bantu, Kizito Mihigo. Bamwicira muri kasho ya Remera mu maboko ya polisi, barangije bashyiraho ikinyoma ngo yiyahuye, kandi bamwishe bamukoreye iyicarubozo ku mubiri we. Noneho mu by'ukuri wagaruka ugiye kureba urutonde rw'abacikacumu bamaze bamwe mu nabashije kumenya bamaze kwicwa muri iki gihe cya nyuma ya 94, uhereye ku wavuba aha ariwe Kizito Mihigo, ukagaruka ku witwa Mwiseneza Jean Paul, uwo bakundaga kwita Nyamata, bishe bamuteye ibyuma bakamuca n'umutwe. Nyuma yo kumuteragura ibyuma bamuca umutwe, hagakurikiraho witwa Kanamugire Anisette. Ndagira ngo mbivuge gutyo kuko abagiye bitwa mu buryo butandukanye mu matariki atandukanye. Nk'uyu Mwiseneza yishwe ku itariki 10 Kamena muri 2019. Uyu Kanamugire Anisette yishwe n'inkoni, kandi inkoni yagiye akubitwa na polisi ku itariki 7 ku itariki 14 z'ukwezi kwa 7 muri 2019. Nawe yishwe na polisi bamwicishije inkoni. Noneho hakaza uyu mupolisi nawe wishwe witwa Gashagaza Habad. Uyu nawe yishwe ku itariki 17 z'ukwa 9 muri 2018. Bamusanze mu modoka, basanze umurambo we mu modoka, bamwicishije imigozi nk'uko bishe nyakwigendera Patrick Karegeya. Noneho wagera
ku wa kane ari we witwa Manuel Gasongo. Uyu yakomokaga mu Bisesero nawe ku Kibuye, nawe yishwe muri 2017 i Kigali. Hakaza na Amahoro Jean Bosco, nawe yari n'umusore ukiri mutoya w'imyaka 25, nawe mwumve nawe yafashwe na polisi ku itariki 19 Mata 2017 ngo bamushinja ngo yakomerekeje ngo umudaso ngo wamusenyeye inzu. Uyu nawe yiciye mu cyumba cya polisi aho yari afungiwe. Polisi itangaza ngo yarashwe ashaka gucika. Noneho ukagaruka kuri uyu muntu wa gatandatu, ubu witwa Iribagiza Christine. Umurambo we wasanzwe mu nzu i Kigali muri Mata 2017 ku itariki 13. Hakaza uwa karindwi ari we Muyenzi Fidel Tadeyo, nawe yanyerezwe n'inzego zishinzwe umutekano ku itariki 26 Ukuboza 2016. Ntawongeye kumuca iryera. Hakaza Rwabukamba Jeniste. Uyu ni umushoramari uzwi cyane mu gihugu cy'u Rwanda, mu gace ka Kibungo za Rwamagana hariya. Nawe basanze yapfuye ku itariki 10 Ukwakira 2016 i Rwamagana. Uyu muntu wa cyenda nanone Imana iriho Christian, nawe yarashwe ku itariki ya 9 Mata 2016 i Kibungo. Reka nihute, uwa Padiri Dr Karekezi Dominique, noneho tuze kuri Major Kayitare Dieudonné wishwe nawe muri 2015 Gashyantare, banamwica urubozo barangije ndetse n'imitungo ye barayifatira, leta y'u Rwanda irayifatira irayitwara. Tugaruke kuwa 12 ari we Rwigara Sinapolo, urupfu rwe ntawe utaruzi, bagiye babeshya ngo yagonzwe n'imodokari kandi mu by'ukuri yishwe na polisi. Hakaza Mazimpaka Richard wayoboraga Fina Bank na GT Bank, nawe yishwe anizwe ku itariki 3 z'Ukuboza 2014. Ndagijimana John bamusanze afite ibikomere mu mutwe, yaje gupfa bidatinze ku itariki 4 Kamena 2014. Noneho hakaza uwo nawe muzi cyane witwa Niyomugabo Gerard, wari umunyamakuru akaba n'umwarimu n'umwanditsi w'ibitabo n'umusesenguzi waharaniraga uburenganzira bwa muntu. Uyu nawe yarafashwe ashimuswe n'inzego z'umutekano muri Mata 2014. Hakaza undi mupolisi Habineza Charles wapfiriye i Kigali muri 2013 bamuteye ibyuma mu mutwe. Muri Bukamakoneni Gustave, uwo nawe umurambo we waje kuboneka ku nkombe y'ikiyaga mu mujyi wa Rubavu ku itariki 18 za Nyakanga 2013. Hari Ntabana Aime nawe washimuswe n'inzego za DMI zimuvana muri Uganda muri Gicurasi 2013. Ntawongeye kumenya irengero rye. Hakaza Ingabire Charles wari umunyamakuru w'Inyenyeri, nawe wiciwe i Kampala muri ku itariki 30 Ugushyingo 2011. Hakaza Lieutenant Munyemana François Xavier yigeze kuyobora ishyirahamwe ry'abanyeshuri barokotse jenoside AEG ya KIST. Yarashwe nawe muri
hagati ya 2007 na 2008. Hakaza bwana Theogene yiciwe kuri rompuwe i Kigali muri 2007 azira ko abonye abarinda perezida bica umuntu. Hakaza Mundugu John uwo bakundaga kwita Karimu, yari umuhanzi uzwi wakomokaga i Nyamata, yaciwe umutwe muri 2005. Hakaza Muhinda John nawe wiciwe i Kabuga mu Gushyingo 2005. Nyiraneza Virginie wiciwe ku Gisenyi ku itariki 9 Ugushyingo 2005. Mukaruzima Immaculée yiciwe ku Kibuye 26 Ukwakira 2005. Nyemazi Elizafani yiciwe i Kaduha muri Gikongoro 13 Ukwakira 2004. Hitimana Elifazi nawe yiciwe i Kaduha ku Gikongoro ku itariki 3 Kanama 2004. Hakaza Sergeant Gahima Olivier yashimuswe n'intasi z'u Rwanda i Burundi aho yari yarahungiye, bamugarura mu Rwanda, ntabwo yongeye kuboneka. Hakaza n'uyu mugore wa Sergeant Gahima yicanwe n'umugabo we kuri Sainte Famille i Kigali, aha nyine ni muri 2003. Hakaza Colonel Kabenga Pina, Lieutenant Colonel, nawe yishwe mu mwaka wa 2003 i Kigali. Hakaza Rutinduka Sharire wishwe muri 27 Ugushyingo 2003. Ndahimana Emile wiciwe Kaduha ku Gikongoro 14 Ukwakira 2003. Karasira yiciwe Ikaduha Gikongoro 21 Mata 2003. Mukashyaka Serafine umuyobozi wa Vega Agahozo yiciwe muri Kinyamakara Gikongoro 24 Ukuboza mu 2000. Hakaza Kabera Sieri wishwe ku itariki 5 Werurwe mu 2000. Hakaza Bayingana Victor nawe wiciwe mu irembo ryo kwa Nyirabukwe 1998. Hakaza Kajuga Antoinette umugore wa Bayingana Victor. Hakaza na Valence mwene wabo wa Kajuga, babiciye hamwe muri 1998. Hakaza Nzovu umucuruzi Kagaju. Hakaza Ndamage François. Hakaza mu by'ukuri n'urutonde rw'abandi bantu bagiye bicwa, ugiye ukurikirana uburyo bagiye bicwa. Urebye harimo Major Ruzindana, harimo ba Denis Semadwinga, harimo ba Andre Rwisereka waciwe umutwe. Hakazamo ba Alphonse Rutagarama watewe ibyuma akananirwa. Hakazamo Patrick Karegeya wanigiwe muri South Africa. Hakazamo Gasakure warashwe bavuga ngo atorotse ubutegetsi, atorotse polisi. Hazamo umunyamategeko Toyi Nzamwita warashwe. Hazamo Dr Raymond Dusabe watewe ibyuma. Hazamo uyu mukobwa w'umunyamideli wahanurisha ejo bundi Alexia Mupende nawe watewe ibyuma, n'abandi. Urutonde ni rurerure cyane. Harimo n'abandi, harimo nka Setise Ndashonga warashwe, harimo Lieutenant Colonel Augustine Kiza, harimo Colonel Theoneste Rizinde, harimo umunyamategeko Donati Mutunzi, harimo Boniface Twagirimana nabo muri FDU, harimo Anselme Mutuyimana n'abandi benshi tudashobora gutondora hano bagiye bicwa. Noneho wakwibaza ngo mwumvise urutonde rw'abacikacumu hejuru hariya nabanje kuvuga, bagera mu bantu bagera muri 40, kandi si rwo rwonyine, hari n'abandi tutabashije kwegeranya bagiye bicwa. Abenshi muri aba ni abazwi, hari abatazwi. Noneho wakwibaza utese
ko fpr dma ivuga ngo yarokoye abatutsi ikaba yaramaze abarokotse iyo jenoside, yaba urwo rukundo rwaba rushingiye kuki? nkagaruka kuri cya kindi ko fpr itaje izanywe no kurokora abatutsi, icyari kiraje ishinga cyatumye itera intambara byari ugufata ubutegetsi igakuraho ubwariho. noneho wenda mfashe umwanya munini ndaza kugaruka noneho ku mateka y'intambara nimunkundira mukampa byibuze iminota 10 amateka yayo n'ubwicanyi bwagiye bukorerwa abahutu uko byagiye bigenda mu gisirikare cyo narindimo nanjye narebesheje amaso. murakoze. urakoze cyane bwana Jonathan Musonera ku magambo umaze gukora yarokoye abatutsi no gukora abatutsi cyangwa no kurokora abantu abo ari bo bose kubarokora. hongeye kuvuka ikibazo 6B ku byuma byawe. urumva byisubiramo bimeze bito? hari igihe ijwi rizima neza ukamara rwose umwanya umuntu atakumva. sinzi niba bagenzi banjye nabo ariko babyumva. we niko bimeze? niko bimeze. n'ubu niko bikimeze cyangwa byatunganye none? ubu turakumva neza. navugaga yuko ko Musonera yavuze amagambo akomeye cyane yerekana ukuntu FPR DMI yishe abantu kandi ikabigikomeza, ukuntu yishe abacikacumu ku buryo rero kugira ngo ibe yakwivuga ibigwi ko yarokoye abatutsi. arimereye urongera agiye. ndibaza ko kirenze ubushobozi mfite kubera ko ndumva ndi ahantu hamwe ku buryo nibaza uko turajya tugusubizamo nta kundi twabigenza. ndabona n'ikiganiro cyacu gisigaje iminota nka 20 ku buryo iriya minota ndumva wayiha Musonera avuze amagambo akomeye cyane akajya aho handi yenda ahaza gusigara tukahongeramo ibintu avuze binteye ubwoba. ntabwo nari narigize ntekereza ko hapfuye abatutsi barokotse ku icumu bangana kuriya bishwe n'igipolisi. nagira ngo bishobotse iyo minota isigaye avuga ibyo bindi twebwe tuze kuvuga ku yandi ku bindi bisigaye niba bibashobokeye mwega muyobora iki kiganiro. bari ni abazwi bakeya kuko uwajya kuri rutonde rw'abantu bwakwira bugacya ni benshi cyane amarira ni menshi. nagira ubyifuje niba n'abandi icyo gitekerezo mugihuriyeho twongere dusubije ijambo arangize kiriya gitekerezo cye, ariko nanone icyifuzo cy'uko tuzakora ikindi kiganiro kugira ngo dusesengure ku buryo dukomeze dusesengure ubu bwicanyi cyangwa iyi jenoside yabaye mu Rwanda. ndagira ngo tuzakora ikiganiro rwose kindi igice cya kabiri. ijambo rero ndisubije Musonera kugira ngo igitekerezo cye agikomeze. murakoze bavandimwe kugira ngo munsubize ijambo nkomerezaho naringereje. abadukurikiye bumve neza mu by'ukuri muri iki gihe cy'agahinda k'icyunamo tumazemo n'iminsi twunamira umuvandimwe wacu Kizito Mihigo bishe ejo bundi. wanakwibaza ndetse n'iyo miryango yayibuka na CNLG n'indi miryango ikoreshwa n'amashami ya DMI icyatumye batanavuga ku bya Kizito ntihagire n'uwandika yewe n'ibaruwa
byibuze ngo bakoreshe na cya kinyoma cya FPR-DMA yabeshye ngo yiyahuye, byibuze ngo banababazwe n'uko umwe mu bacikacumu yiyahuye kandi ataraniyahuye baramwishe. ubu ngubu bakaba bavuga ngo barimo baribuka abarokotse abishwe na jenoside, bo bakarimbura abayirokotse. muri make rero reka ku gice cya kabiri nsubire ku mateka y'intambara, nyuremo nihuta kubera ko igihe dufite ari gitoya. 90 intambara itangiye, uburyo ubwicanyi bwagiye bukorwa n'igisirikare cya APR mu by'ukuri cyari kiyobowe mu gihe cya Kagame na Kayumba na DMI, nabo bari babungirije ari bo Steven Barinda, Jacques Nziza, Rwahama n'andi mashami yari abashamikiyeho nka Badani Munyuza n'abakiboko n'abandi benshi bari babashamikiyeho, bagiye bakora ubwicanyi bukomeye. Nagiye mbivuga inshuro nyinshi mu buryo bw'uko bagiye bica abahutu ari abazaga mu gisirikare. Icyo gihe cy'ubwo ntabwo abavaga i Rwanda ari abahutu ari n'abatutsi, mu by'ukuri bafatwaga mu rwego rumwe, abarokokaga babaga ari mbarwa. ariko noneho mu gihe cy'ibitero, mu gihe cy'intambara, inzira aho twagiye tunyura henshi mu mirwano, urebye ubwicanyi bwagiye bukorerwa abahutu muri izo nzira ni ubwicanyi buteye ubwoba. Reka nihute ngere mu ntambara ya 1994 kuko niho habaye ubwicanyi ndengakamere bwo kwica abahutu mu bice twanyuzemo, yaba ari ibice bya Byumba, Umutara, za Giti hariya kuzamura, za Byumba mu mujyi, iyo nzira yose 94 habaye gutsemba abahutu mu buryo buteye ubwoba. Twakoze n'ibiganiro byinshi, ariko ndagira ngo nkurikire abatwumva impamvu twebwe muri Rwanda Truth Commission twemeza neza tudashidikanya ko abahutu bishwe ari jenoside bakorewe. Ndagira ngo nanone mbere yuko nkomeza mbwire abakunda kuvuga ngo iyo tuvuze ko abahutu bakorewe jenoside ngo tuba dupfobya jenoside yakorewe abatutsi. Ntabwo jenoside ari ubumanzi. Jenoside ni abantu bacu twabuze, batikiriwe muri ayo mahano y'inkozi z'amahano za MRND-CDR na FPR-DMI. nta n'umwe ushobora gupfobya urupfu rw'undi muntu wishwe aguye mu maboko yabo babisha. Nta nubwo tuzaterwa ipfunwe n'isoni zo kubivuga, kuko tuvuga ibyo duhagazeho kandi byabaye. Nta nubwo tuzatinya kuvuga abakoze ayo mahano. Tuzabivuga tubisubiremo kugeza igihe ubutabera buzaboneka, abo bantu bose bagashyikirizwa ubutabera, bagacirwa imanza zibakwiriye. Nkomeje, amahano akomeye cyane yabaye cyane Byumba, Kibungo, Butare, Gikongoro, Kibuye, ndavuga aho byakomeye cyane hatsembwa abahutu mu buryo burenze uko abantu batekereza. Hakaza Ruhengeri, Gisenyi, utwo duce mu by'ukuri na Gitarama. Mbega urebye ahari ahatarakozwe cyane ni Icyangugu, naho barishwe, ariko si kimwe no muri utwo duce tundi twakorewemwo amahano ateye ubwoba. Iyo urebye ubwicanyi bwakorewe ku Gikongoro, ikinamico ryahakorewe rikinwa hejuru y'abantu bakarimbura. Wareba ibyakorewe Igiti n'Ibyumba, ni amateka ateye ubwoba dukwiye kudatinya kuvuga
ndetse dukwiye guhagarara no muri iki gihe cyo kwibuka abahutu n'abatutsi bakahagarara ahantu hamwe bafatanye mu mugongo baririra abantu babo, kuko niyo nzira yonyine izadufasha kwiyunga. Igihe tutari twamenya ko umuntu ubumuntu bwe yabuhawe n'Imana, nta n'umwe ufite uburenganzira bwo kubumwaka. Ubunyarwanda bwe yabuhawe n'uko yavukiye muri icyo gihugu cy'u Rwanda akabyarwa n'u Rwanda, ntawe ukwiye kumwaka ubunyarwanda bwe. Ubuhutu bwawe n'ubututsi bwawe n'ubutwa bwawe bwo ukwiye kubwambarira mu nzu iwawe, wakumva ushaka kubukoresha ukabukoresha kuri wowe wenyine, ariko utagize undi ubukangisha, kuko turi abanyarwanda n'u Rwanda ni urwacu. Abantu bacu bishwe uko bishwe mu nzira cyangwa se mu buryo butandukanye, ntawe dukwiye gusaba kubibuka, nta n'uwo dukwiye gusaba imbabazi, ahubwo dukwiye gufatana mu mugongo tugatakamba dusaba ubutabera ngo abagize uruhare muri ayo mahano bose bashyikirizwe ubutabera. Mu by'ukuri twagize ikiganiro kirekire, ntabwo turibasha kujya muri detaye zose uko ibintu byagenze ku karere ku kandi n'uburyo byagiye bitegurwa, ariko ndifuza ko tuzagira ikindi kiganiro tuzajya mu madetaye y'intambara ya FPR-DMI n'utwo dutsiko twagiye dutsemba abahutu mu buryo buteye ubwoba. Nkaba mpagurutse nsaba abahutu n'abatutsi ko badakwiye guterwa ipfunwe no kwamagana abicanyi aho baba hose, aho bakomoka hose, kuko umwicanyi n'umwicanyi nta bwoko agira. Ikindi narangirizaho ni uko nasaba abanyarwanda bose muri iki gihe kibabaje cy'amateka yacu, twabuzemwo imiryango yacu, inshuti zacu, ababyeyi, abavandimwe, dukwiye gufatana mu mugongo tukamagana FPR-DMI ikidutsembera abantu n'uyu munsi wa none, ikaduteza agahinda n'amarira, aho mu minsi mike twibukaga Kizito Mihigo, n'ubu tutarashiramwo urupfu rwe, tukaba mu by'ukuri abantu ubumva FPR-DMI yiriza amarira y'ingona ngo baribuka ngo abazize jenoside, batabasha kwibuka abo barimo batsemba no kubaha agahenge ngo byibuze bagire kwiyubaka. Muri iyi myaka irenga 26 abanyarwanda bicwa amanywa nijoro, jenoside itari yahagarara mu by'ukuri yaba muri ayo moko yacu yose. Nkaba wenda Sixbert nagusubiza ijambo kugira ngo wenda uhe chance n'abandi bagira icyo bavuga, kuko iminota yadushiranye. Murakoze. Urakoze cyane Musonera ku magambo akomeye uvuze. Iteka iyo uvuga ku byerekeranye n'amarorerwa yabaye mu Rwanda kuri za jenoside zakozwe mu Rwanda, ibibazo biremereye koko bituma ndetse n'igihugu cyacu ejo hazaza hacyo hatagaragara. Iyo ubisesenguye hose sigegenye n'ubishima, nzi ko abantu benshi cyane ibyo usesengura barabikunda, cyane cyane ko kuba ari ukuri benshi batinya kuvuga. Kandi ibyo wabitangiye kera. Ndibuka natangiye kumva amagambo wagiye utangaza muri za 2011, tumva aribwo natangiye, cyangwa 2010 ntabwo nibuka neza, amagambo akomeye cyane, ubusesenguzi bukomeye cyane, ku buryo ibyo wavugaga hashize nk'imyaka myinshi cyane. Nari navuze ko hari aho wari wavuze uti kwibukira hamwe niyo mbuto kubaka igihugu kimwe. Nari nagashatse ubanza nakabonye niba ariko reka numve. Niyo mpamvu uyu munsi duteraniye aha ngaha twibukira hamwe. Kuko kwibuka hamwe bizaduha imbaraga zo kubaka hamwe u Rwanda rw'ejo. Tugomba kureba kure birenze kurebera ku rutugu,
kuko igihugu cyo kiriho, umuryango uriho. Tugomba rero kureba kure harenze urupfu, harenze umubabaro, kuko bizadufasha kugera ku buryo buhamye bwo kubaka u Rwanda rw'ejo, cyangwa se kubaka ejo hazaza. Ejo hazaza hatarangwa na jenoside, hatarangwa udufuni, hatarangwa imipanga n'ibindi bikoresho bikoreshwa mu gutsemba abanyarwanda. ko nari nashatse mvuga nti nibutse nyine uko wasobanuye uko kwibukira hamwe ko ari iyo mbuto yo kubaka igihugu kimwe abanyarwanda bose bibonamo. Nkomeze nk'ijambo abandi bagenzi bacu kugira ngo iminota isigaye dushobore kuyisaranganya. Ndagira ngo nkiko Nsengimana. Urakoze cyane, ndavuga makeya nshima aya magambo akomeye umuvandimwe wacu Musonera amaze kuvuga yo guhamya rwose, avuga ati ntabwo tugomba kuvuga ngo kubera yuko FPR iri kuri ubutegetsi ngo ntiyakoze amarorerwa, akavuga amarorerwa yakoze, akanavuga ati ibyibeshya ngo yahagaritse jenoside. ntayo yigeze ihagarika jenoside, kuko niko byabaye. y'Abatutsi yararangiye rwose, kugeza nta kuvuga ngo hari icyo FPR yayikoreye kugira ngo ihagarare. yakoze rero nk'uko wa mugani yahanuraga indege igashora intambara, icyo yashakaga ni ubutegetsi, yarabubonye, nta kindi. Ikindi yavuze gikomeye ni ngo yarokoye Abatutsi, atondaguye abantu barenze 50, atari abantu wavuga ngo ni abantu basanzwe, kandi bagiye bicwa n'igipolisi. bikwereka wibaza ngo yivuga ngo yarokoye Abatutsi, ibyo bintu yabivana hehe? Koko ni ikibazo koko gihari gikomeye. Nanone kiriya yavuze yerekana ukuntu FPR yishe Abahutu hirya hino mu kintu rwose cya jenoside nk'uko tubihamya. Nakongeraho no muri Congo muri za 1996 icyo gihe bigaragara ukuntu Abatutsi bishwe ni 1994 na Emery Desideri, nuko Abahutu bishwe ni kimwe, ni urwango rumwe, ni ubugome bumwe nk'uko bishwe na FPR DMI rwose, ku buryo numva icyo kintu twebwe tugomba kugiharanira kikavugwa. Ntabwo hari yenda ubanza guturuka ku bicanyi aribyo byiza byatuma tugera noneho kuri jenoside, kuko iyo tuvuze abantu barokotse, abicanyi bamwe kuko bafite ubutegetsi barahaguruka bagahagarara, ukumva nta ibyo ni ibiki ngo turapfobya. Cyangwa se n'aba muri Emery Desideri babwira uti habaye jenoside y'Abatutsi, batewe yaho ni FPR yabikoze n'ibiki, wababwira uti hari abantu bagize uruhare bo muri politiki yo muri Emery Desideri, ukabona batinye kuvuga n'amazina, bakajya bavuga ngo gusangwa n'interahamwe n'iki, nk'aho interahamwe zari zifite ishyaka n'abantu babayobora. Ndumva nakira aho ngaho. hari akantu gatoya nagira ngo mvuge, yenda tuzakagarukaho. hari uriya mubare ejo bundi ngo babonye umubare w'abantu 30,000 ngo mu rwobo, ngo babyitirira bavuga ngo ni Abatutsi, ngo babonye ngo bishwe na FPR, pardon, ngo bishwe na Emery Desideri n'izo nterahamwe zayo. uwo mubare warantangaje. niba ari nabo, ntabwo bishobora kuba ari FPR, ari Emery Desideri yaba yarabikoze, kuko kugira ngo ishobore muri 1994 ishobore gufata abantu 30,000 birakomeye cyane ngo ibashyire mu ibicira ahantu hamwe. Kuriya numva bitarigeze bibaho,
ku buryo njye nahamya yuko ahubwo nk'uko hari ahandi hantu byigeze kuba bavumbuye vuba izindi nzovu mbona rwose ku buryo ntashidikanya ko FPR DMA yabikoze. Urakoze, nagira ngo ngarukire aho ngaho kugira ngo mugenzi wacu ntamuryamira. sigizwe ko utariho mu ijambo reka nigihe reka ndirahe wanze ibyo mu byawe bitakoroye kuri guha bwana Yozefu nari ndiho nshimira nkiko mushimira muranyumva neza ariko turakumva ubu ngubu nagira ngo mushimire ikibazo nari nzi kukibabaza mbere yuko dusoza ikiganiro nsigaje nk'iminota nk'icyenda kiriya kibazo cya FPR itangaza ko ngo yavuye ahantu hatabwe abantu imibiri y'abantu igera ku 30,000 ikabibona ubu ngubu kuko nk'uko nkiko bivuze numvaga icyo nacyo ari byiza ko tugira icyo tukivugaho none Yozefu Ngarambe mu ijambo uvuga nacyo uze kugira icyo kivugaho ndetse na Musonera aze kugira icyo kivugaho mbere ko dusoza ikiganiro. Yozefu Ngarambe reka mfate iminota nk'itatu wenda mpere kuri icyo ngira icyo nkivugaho. Yewe numvise ngo abantu 30,000 navuze nti abo ni aba FPR rwose mu by'ukuri yagiye gushaka abantu aho yabishe kandi muri ino minsi yose imaze iminsi nyine abantu benshi cyane ivumbura ari abo yishe mu by'ukuri yishe ubwayo. Ibyo bintu tuzabishaka akanya ko kubiganiraho. Musoni yagiye abitubwira cyane kandi harimo ibyo yiboneye muri tuya turere twazabutamwa n'ahandi, ariko natwe ari byo tuzi ku buryo bunyuranye. Bityo rero rwose kuri jyewe bari 30,000 99% nabo FPR DMA yishe. Abenshi ni abahutu birumvikana bavuga 99%, ariko yicaga n'abatutsi. Burya yicaga n'abatutsi no muri icyo gihugu yavuga ngo yarokora, yego harimo abo yarokoragaho uko ikabafata ikabarokora, ariko harimo nawe yicanaga n'abahutu benshi cyane nzi benshi, ntabwo wenda tuzabigarukaho. Ngushimire rero muyobozi w'ikiganiro Sixbert ukuntu wavuze yuko hakwiye ikiganiro cya kabiri kugira ngo tuzanonosore ingingo zimwe na zimwe zo muri kino kiganiro twahaye inyito ese koko FPR yahagaritse jenoside irokora abatutsi. Ndumva mwabivuze nanjye nemeranywa n'abamusonera namwe mwese mwavuze ko jenoside yakozwe ikarangira kandi ko FPR itari yazanywe no kurangiza jenoside, ndetse mu byo twagiye tuvuga twavuze ahubwo ko yayifuzaga uko MNDCD yaririmbaga ivuga tuzabatsemba niko yahorakoraga ku buryo nyine ahubwo ibyo bintu byaza bikava mu magambo gusa, bikava mu ndirimbo gusa, bikajya mu bikorwa. Ikora ubwicanyi bunyuranye, yica Bagatabazi, yifuza iryo subiranamo, ntibyakunda. Irangije none yihanuye indege Habyarimana n'umurundi Ntaryamira, hari hashize n'amezi 6 mu by'ukuri kandi gatsiko k'Uburundi kuko mu byashoje mu byatumye habamo umuriro. Nibutse hano twabivuze, nibutse ko harimo n'agatsiko k'abatutsi b'Uburundi, igisirikare cyane cyane kari kamaze igihe naho karayogoje igihugu, karakoze amajenoside kayakorewe abahutu. Bari barivuganye Ndadaye umuperezida wari watowe ku buryo bwa demokarasi ku itariki ya 21 z'ukwa 10 1993. Bityo rero nyuma y'amezi 6 gusa bamusimbuye nawe bamwicana na Habyarimana. Ibyo bintu rero nabyo byose iyo byitegereza byari ugushaka imvururu zishingiye ku moko. Noneho rero MNDCD iva mu ndirimbo ijya mu bikorwa. Byari bishimishije ibyo mu by'ukuri FPR yari igamije nyine igera ku butegetsi yifuzaga. Ntabwo rero yahagaritse jenoside ko yaranayifuzaga, yanakongeje ikibiriti ku mugani wa Kayumba Nyamwasazi yarazi ibyo avuga. Ntabwo rero ko abatutsi harimo abagiye bamwe na bamwe bafata nyine kugira ngo uzabagire ibikoresho. Ni nako binameze. Umuyobozi w'ikiganiro Sixbert wavuze uti amoko akoreshwa nk'ingazi zo gufata ubutegetsi no kubwimakaza, abapfa bagapfa abakira bagakira. Ni ukuri. Muri kino gihe twibuka ku nshuro ya 26 twebwe twibuka bose, twibuka abahutu nako abatutsi bishwe muri icyo gihe bazira ubwoko bwabo, ariko n'abahutu nuko
twebwe twibuka bose, tugaharanira ko buri wese agira uburenganzira busesuye bwo kwibuka, ko kwibuka be no kubiraburira nta pfunwe. Ibyo wabivuze rwose mbigushimire. Muri kino gihe rero udutsiko twose nk'uko twanyuze mu mateka tubivuga, udutsiko twose twivanamo, iyo ari ingoma y'abahutu twivanamo abahutu nyabahutu, yaba ingoma y'abatutsi nk'uko bimeze kuri kino gihe twivanamo abatutsi nyabatutsi. Ni ukuvuga agatsiko kangana urwara, Kagame, Nyiramongi n'abandi bicanyi babegereye n'ibisambo. Twibagiwe no kuvuga ubusambo busa n'ubwokamye abanyarwanda mu by'ukuri, aho ubabwiye kujya kwica ariko batekereza n'isahu, akajya kwica n'inshuti ye, akica n'umuvandimwe, ariko hagamijwe no gusahura. Reka rero niyo kuvuga ibintu wenda tuzavuga muri icyo kiganiro cya kabiri rwose, ndetse bagenzi banjye nabo basoze. Murakoze. Ndangize mu by'ukuri ntura kino kiganiro Kizito Mihigo wahotowe ku itariki ya 17 agahotorwa n'agatsiko ka FPRDMI. Uyu muntu ni umuntu tugomba kutibagirwa, tugahora dusubiramo. Uriya muntu ni symbole ikomeye cyane, ni nigerekana nyine ko umututsi mu by'ukuri atari we kariya gatsiko gashinzwe, nk'uko abavuga ngo bakunda abahutu mu by'ukuri banga abahutu, kuko nta kuntu wari kuba ukunda abahutu ngo ukore amahano nk'ayakozwe uyaririmbe uvuga ukuntu uzatsembasemba abatutsi, nurangiza ubikore, nurangiza ukomeze kuvuga ngo ukunda abahutu. N'aba batutsi rero akagatsiko kanga abatutsi, kanga abanyarwanda, kanga abantu nta bumuntu. Wasubirana ijambo, nagira ngo rwose nyine nibutse ubwo buhotozi bwa Kizito nabyo. Ibi biganiro byacu tubishyire tubimuture kumwibuka nawe by'umwihariko. Murakoze. Urakoze cyane Bwana Joseph Ngarambe. Ndagira ngo mpe musonera nk'umunota umwe asoza, hanyuma dusoze kino kiganiro cy'uyu mugoroba. Urakoze muvandimwe 6BR. Nanone nanjye ndangiza nshimira bagenzi bacu twafatanije muri iki kiganiro, cyane nanone nshimira inkiko wibukije biriya bintu by'itabururwa ry'abariya abantu ngo bagera ku 30,000. Nanze kubigarukaho kuko numvaga ni ibintu bifite ikiganiro cyihariye tuzaganiraho, kuko ibisibye 30,000 gusa. Muribuka ko umwaka ushize, ndibaza niba ari umwaka ushize cyangwa ari uwawubanjirije, aho bacukuraga 60,000 Kabuga. Hari ahubwo mfite ubwoba kuko tugomba kubivuga, ahubwo ibyobo byose ntabwo biragaragazwa ko bazajya bagira ibyo bagaragaza buri mwaka. Uku rero nitugomba kubivuga ntibizaba biki, ndabazi n'abanyabwoba bazareka kubigaragaza, kuko bazi neza ko muri ibyo byobo ari abahutu barimwo bagiye bicwa. Tuzagarukaho nkanababwira uko bagendaga abo bantu batundwa n'amakamyo babajyana mu bice bitandukanye byabaga byateguwe. Naho kuvuga ngo ni interahamwe zisha abatutsi, interahamwe ntizigeze zigira umwanya wo kuvuga ngo zirica, zicukure, zice abantu 30,000, babashe no kubashyira hamwe, babashe no kujya gucukura ibyo mu bice bitandukanye, bagende bashyiramo abo bantu. Interahamwe zicaga abatutsi, zikanicara hejuru y'imirambo yabo zikifotoza, cyangwa se zikanywa n'inzoga. Ibyo rero ni ukubeshya, tuzanabigarukaho. Ikindi nkiko nyibukije nuko nibagiwe kuvuga ubwicanyi bwakorewe abahutu muri Kongo. Ibyo nabyo ni amateka maremare, nabyo tuzafatanya mu kiganiro gitaha tukazabisobanura neza, kwerekana neza uburyo iryo tsembwa ry'abo bahutu mu by'ukuri ari jenoside, ndetse nk'uko binagaragazwa n'imiryango mpuzamahanga. Nkaba rero nashimangira neza ko ibyakozwe byose ari igihugu cyahombye abanyarwanda, batagombaga gupfa bishwe urw'agashinyaguro muri ubwo buryo. Nta nubwo kandi narangiza ntavuze ko, cyangwa se ntagarutse ko ntawe dukeneye gusaba kwibuka abantu bacu, ahubwo icyo dukeneye ni ugusaba abashinzwe ibihugu by'amahanga ndetse n'abandi bafite ububasha Usondera, sigaje amasegonda 5.
nagira ngo nshimire murakoze abadukurikiye mwese rwose imana ibaha umugisha kandi barinde iki cyorezo cya coronavirus murakoze